Ay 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 ay. Segihobaga yaragiye nyabuna yakuye na rwarambaya rwaramba mu mwanya wanjye nyabuna. Rwaramba mu mwanya wanjye nyabuna tujye kuraguza kw'abakunzi dore kw'abakunzi bakunzi bake nyabuna. Segihobega yaragiye nyabuna yagiye na rwarambanya bagize nuko abakunzi nyabo sanga bihe kwirabyukubitse nyabo kagira Imana yewe biheko nyabo singusabye ga no gutunga nyabo singusabye ga no kubyara nyabo singusabye ga no guheka nyabo nkwisabiye ga rwakibi nyabo maze akabimfizi ikinisho nyabona. Nobiheko yaramubwiye nyabuna genda uhige gasegihore nyabo genda utunge sesegihore nyabo ugenda ubyare gasegihore nyabo ugenda uheke sesegihore nyabo. Kaburemo nawe niheko nyabuna ndagiye inkuba yamenye yaragiye na rwarambanya. Muragendaga n'abakunzi nyabona aragenda n'usegihumenya yabwiye ga rwarambanya rwarambaga mu mwanya wanjye nya tujye kwibana kw'abakunzi nya n'abakunzi bakunzi bake nyabona. Rwaramba yaramubwiye nyabuna sijya kwiba kw'abakunzi nya segihubega ujya kwibanya jewe ujya kwiba no kw'abakunzi nyabo. Nje ndagiye ndakaba umurozi nyabuna aragiye n'usigihube nyabo yikubise no kw'abakunzi nyabo abakunzi bakunzi bakenya maze asanze gaho babaze nyabo nzoga z'urukiga zahiye nyabo yikubise no mu ngoro nyabo dore iyo ngoroga yabiheko nyabo ayisangaga mw'imitari nya dore iyo mitari gahoye nyama nya terura inzoga gayubuki nya izo nyama garaziriye nya uwo mutsima gawo kurisha nya amaze aragiye n'usigihuri nyabona we. Segihobe yamaze inzoga nyabuna yikubise ga mu ruhimbi nya nabiheko yaramubwiye nya utamenya igisho ga segihube nya naraguhanye ga wanze kumva nya wanze kumva ze akunda kubona nyabona. Nabiheko yakuye bakunzi nyabuna mbega bakunzi bakunzi bakenya we tukwitimba zintinya tukukwitimba zintinya n'abakunzi mbeye yaraje nyabuna n'abakunzi mbega yaraje nyabuna n'abakunzi bakunzi bake nyabuna. Segihobega ariruka nyabuna yagiye no mu mbere ari mu mbere gaho bakunzi yagiye no ku rusenge ari ku rusenge mbega bakunzi yagiye mu ndugu yenya ari mu ndugu yewe bakunzi yagiye no mu mfurukanya ari mu mfuruka gaho bakunzi asibugiye ga mu ruhimbinya kame n'igisho ga segihubenya segihube baramufashenya bamushyize no mu kirambinya bamukubise ga n'urushinya. Ay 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 ay. Ay ay. Nakomaga nka mirindinya, nkaba mwishwa abanyakazananya. Urabesha nuse gihugu, ndi umunyiginya nka ruhanganya, nkaba mwishwa wasenyerezanya. Urabesha nuse gihugu, ndi umukonoga nka gituhenya. Urabesha gasenyerezanya, ndi umuguyane nka rushinganya. Urabesha gasenyerezanya, ndi uwundi nka semirindinya. Urabesha nkuba yamenya bunamye. Nabiheko yarababwiye nyabuna, nimumujyane mamoni, musonguru urwo rubamba, mumubambe nusi igihugu, amaze mukubita imbwa zintiye nyabuna. Baramujyanye no mu munigi nyabuna, bamugejeje mu munigi nyabuna. Ndabimpanga mbe nitaborera nyabuna, izaborera no mu munigi nyabuna. Nindamuka napfuye nyabuna, murampambe mu mbuga yanjye, nzabumbukaga mwagasiga agasiga nyaburenge, amaze sinzakwira iyo nduga yose nyabuna. Basongo y'urwo rubambonya, baramubambye nuse gihobe nyabuna, umugore warabibariwe, arabibariwe n'unyirabiranya, agakanda haragakenya, agaseka arakikorera, aragese no mu munigi, asanga umugabo mbega arabanze, aramukebuka nuse gihobe, ugiye kwera ikise nyirabiranya. Kwiterasa yo majingwe nyabuna, uzagira utese nyirabera nyabuna. Wahenura urwo rubambo nyabuna, abagore murabapfuna, yahenura urwo rubambo, akarwaza se nyiraberanya, agakiza se nyiraberanya, akakwitiye mu kibuno, kagataha se no mu Rwanda, ukagira utese nyiraberanya. Genda usasega wirazenya, genda ukorega wihenya, genda inkuba yamenye. Kera hariho impyisi ikitwa Henda Bigwe. Iyo mpyisi rero yari ituye Ikiboga na Mibirizi. Hari umugabo nawe witwa Nyamugenda, yari atuye ku Mayaga. Bukeye Nyamugenda agishisha inka ze, azijyana aho ngaho Ikiboga na Mibirizi. Azigejeje yararagira iminsi iba miremire. Bukeye akavura karagwa, impyisi irasohoka iva mu mwobo wayo, yicara ku mugina hejuru. Umwana uragiranye na Nyamugenda ati: "Kawikiriyo nyana Nyamugenda ikurikira izindi nka." Ya mpyisi yitwaga Mubisha w'Ibikongoro ati: "Nyamugenda." Undi ati: "Nta kana wampa muri abo bana bawe?" Undi ati: "Nta mwana mfite wo guha impyisi." "Nta gatama wampa muri izo ntama?" Undi ati: "Nta ntama mfite yo guha impyisi." "Ndi wampa n'akamasu?" Undi ati, Nyamugenda ati: "Ntako nguha." Nyamugenda aragenda yicumye, ageze hirya arakorora, aracira, arakomeza arongora inka ze. Ya mpyisi iragenda itoragura cya gikororwa, iragipfunyikira, kijyana. Yari ifite abana 12. Abana bayo amazina yabo ni aya: imwe yitwaga Sekarama, indi Sekaryongo, indi Henda Bigwi, undi Umukenyera Kiyongo. Umukobwa wa Shabaganda yaranenye, irareba iti: "Umwana wanjye uburyo nyamabyihereje azatunga inka." Yari ifite n'iyimiye mu kabonabona ari akabondo, n'iyimiye mu gacaca ari agacanda, niyo mu ruzibaziba rwa mupfuna gatite ngo yasanze uwapfuye iti imfunishyi. Yari ifite akana kitwa Intungura y'urwanwa rumwe, yamanutse mu rwangara rwa Murama, rubanda bayigize urw'amenyo, amenyo yagize imbazi, imbabazi ari iz'intama, yica Nyirabucura cucuma rujoka. Yari ifite indi yitwa Rukubira umukaka rwa Gikenya mukambwe kaba impyisi y'umukubita igatwara inkota mu kanwa, itubwo nzamutse rukoma n'intamanukana bikoma, muzankure muri izi mpyisi. Yari ifite indi ntunguro y'urwanwa rumwe. Yari ifite indi yitwa Bugurwa impogazi bwa Mpabuka, impotore y'impyisi. Yishe umugabo imuhoye umwaka w'imboga za mbere ku mugezi. Iti: "Mbibonye byombi." Iti: "Nimunzanire inzuzi zanjye aho ngaho, Nyamugenda yansuzuguye." Inzuzi n'impinga barabizana, ikubitaho za amaca cya gikorwa cya Nyamugenda. Itumva wa nzuzi we, iyi mbuto ni iya Nyamugenda. Ngendera Nyamugenda ndi umugenzi, ngasanga Nyamugenzi ari umukurambere. Sinzira umuturage uhururanye umuhini, sinzira umugabo uhururanye umuheto. Indungura rwanwa rumwe ntihagwe, rukubira umukaka ntihagwe, sekarama sekaryogo ntizihagwe. Itondora amazina y'abana bayo bose. Iti ntiba inzuzi zikubita ku mbehe zirera. Iti: "Ntibihagije." Ihamagara umukobwa wawe umukenyera kiyongo. Iti: "Mpana urugimbu n'igicumbi." Azana urugimbi, iraruhonda, iraruhuriza, ifata umutavu iwutsindagira mu gicumbi, itereka mu kabindi, irakongeza, ishyiraho imbuto yayo itarakongeza, ishyiraho amacandwe yayo ariyo. Imva wa rugimbu we, iyi mbuto ni iyanjye mubisha w'ibikongoro. Ngendera Nyamugenzi, nkagenda ndi umugenzi, ngasanga Nyamugenda ari umukurambere. Sinzira umugabo uhururanye icumu, sinzira umugore uhururanye ibuye n'umuhini. Aba umwana wanjye bugurwa impogaze bwa mpabuka, impotore y'impyisi ntihagwe, rukubira umukaka rwa gikenya mukambwe, ya mpyisi umukubita itwara inkota mu kanwa ntihagwe, intungura y'urwanwa rumwe ntihagwe. Yimiye mu kabonobono ari akabondi, yimiye mu gacaca ari agacandi, yo mu ruzibaziba rwa mupfuna gatiti yasanze uwapfuye ipfunishe. Itaba abana banje ntibahagwa, ntibahagwe. Maze warugimboye n'ubusanze batazahagwa, utokanye utwarane wanye imbirigisi wanga akarubi n'agasheshe, wanye imbirigisi n'umugayo ushinga umuganda wamuryo nk'umuriza igicumbi. Maze ngo utuze mu gituza, nawe uzantuze mu Rwanda, nzakwima ubushishi n'ikimonyo, nawe warugimbo uzanyimenya mugenda n'imoso. Iragenda no kwa urugimbu rurera, rumaze kwera irahambira, iragenda ibwira abana bayo, tumva mwabana mwe, ndajyana na rukubira umukaka niyo nkuru, ndajyana n'intungura y'urwanwa rumwe, ndajyana na bugurwa imbogazi nayo sekarama na sekaryongo ntahenda bigwa n'umukenyera kiyonga. Mwebwe muri batoya, ntimugira aho muye. Ya myiga guhuma ziranga. Oya mama, nanjye ndashaka kurara ihuma. Iti: "Nimuze, ni umurimo wanyu." Ubwanira buzamura no kwa Nyamugenda. Naho Nyamugenda yageze imuhira, agenda ashishira. Bahamagara umupfumu, umupfumu azanye inzuzi ze. Bati: "Uragurire Nyamugenda, dore yarembye kandi arozwe n'impyisi y'ikiboga na mibirizi." Umupfumu inzuzi arazizana, ahamagara umwana we, ati: "Mpizo njagijaga impizo mbabaza amasuka na rusengo zayikuye kwa ntawe utakanyaga." Iti: "Naraguriye ab'impungu impushi barantumira, naraguriye kwa Senyanzobe umusambi waguye ku rugo." Iti: "Naraguye umusambira kwa Senyanzobe, umusambi waguye ku rugo, nsiga bahamba ndahambira." Nuko umupfumu inzuzi barazimuha, araragura. Ati: "Icyakiza Nyamugenda nuko yabaga imfizi ye." Imfizi barayitumiye, bayikubita intorezo, barabaga, barakanuza inkano, bashyira mu nkono. Bamaze gushyira mu nkono, igihe inkono itaracyura uburo, bati: "Nyamugenda yakunje ingumi." Batarahwereye. Nuko bati: "Inka nizisubire." Bari bacyuye inka rero. Nuko bati: "Inka nizisubireyo." Nyamugenda ajya gupfa, atumva rero nziza impyisi y'ikiboga na mibirizi yitwa mubisha w'ibikongoro. None ntimuzampamba ahandi, muzampambe mu kibumbiro cy'inka zanjye hariya mu irembo. Bati: "Ye." Nyamugenda amaze guhera, bamuhamba mu kibumbiro cy'inka ze. Iryo joro bamuhambye ku manywa, iryo joro ya mpyisi iraza n'abana bayo. Iraza igeze kwa Nyamugenda mu irembo, itumva rero ibwira mubisha w'ibikongoro, ibwira rukubira umukaka, ibwira intungura y'urwanwa, iti: "Mwebwe bakuru mugende mujye ku irembo kwa Nyamugenda, mwumve ko baca ibiti, mwumve ko baboha imigozi. Ndabizi yapfuye, urugimbu n'inzuzi zabimbwiye. Mwumve ko umuturanyi yagira icyo tubonye, mwumve ko umugore we avuga ngo ko yo nsigaye." Ati: "Maze mugaruke mumbwire." Za zindi ziragenda, zigezeho zigumira ku irembo, zirakomeza zirategana, zisanga baguye mu kayubi, ntawe ushobora kugira icyo avuga. Nuko impyisi ziragaruka, zibwira nyina ziti: Ntacyo twumvise, yewe urwo rugo wagira ngo nta n'umuntu uhari." Nyina iti: "Muri abana, nimuceceke, nimusigare aha, ngiye kwiyumvira jyewe." Impyisi iragenda, ikubitana n'umukecuru w'umuja wo kwa Nyamugenda munsi y'urugo, imukubita iryinyo, imucamo kabiri. Igice kimwe gishyira abana bayo, iti: "Mwitonde, ntimuseke, ntimwishime, ntimuhwihwise, ntimwatse igufwa. Burajya guca mbaye Nyamugenda mu muri." Ikindi gice irakimira, ikindi gihe abana bayo. Nuko ifata ka karondo wa mukecuru yarakenyeye, iragakenyera, iragenda no kwa Nyamugenda. Iti: "Muri abo kwa Nyamugenda?" Baturaho mukecuru ihagaze mu muryango. Umwana wari uri ku ziko agize ngo aratse umuriro: "Sigaho wa mwana we, sigaho kwahumbika uwo muriro, utareba inkunkunyu za nyogosenge." Umwana umuriro arawuhumbika. Bimaze umwanya itambuka mu mugendo w'urubumbiro no mu Kayanza, iti: "Hobe mukanyamugenda, hobe no guhoba. Hari naho nyamugenda yapfuye, nkabwirwa n'inkungu n'inyoni, nkabwirwa n'umuhisi n'umugenzi, ntabonye uza kumumbikira." Mukanyamugenda atese mukecuru ko ntakumenya? Iti: "Si jyewe nyirasenge wa Nyamugenda wo mu Ruzibaziba rwa Mupfu na Gatiti." Nuko impyisi yicara aho mu Kayanza, umugore yicaye ku buriri. Mbese ko ngo Nyamugenda yapfuye abazi imfizi ye? Bati: "Nimunyereke inkono nikoze ingwa ntahumana." Bati: "Inkono iteretse aho, kandi inkono ntiyaciye ubuhoro, ntawe yahumanye." Ifata mu ndimi, ifata no mu rugari, iranguriza mu nda to birabishye. "Nimunyereke ibinyita by'amaguru, ndebeho akanyama k'umuryabagore." Bati: "Byegetse aho haruguru aho mu Kayanza." Igafata ikinyita, igashinga iryinyo mu rujishiro, igacamo kabiri, igaterera ikinono hasi, ikinyita ikakimira. Ibinyita byombi irabimira. Irangije iti: "Nimunyereke ibinyita by'amaboko, ndebeho akanyama k'inobe none kakoroha." Bayereka ibinyita by'amaboko, bati: "Biri aho byegetse aho hamwe n'ibindi mu Kayanza." Ibindi bihe yabimaze kare. Igafata mu miseke y'amaboko y'ikinyita cy'ukuboko, ikavunagura, ikaroha mu nda, ikamira ibinyita. Imaze kubirangira: "Yemwe, nimundangire igihanga aho kiri, ndebe akanyama k'inyumviro yo gutwi none kakoroha." Bati: "Igihanga nacyo cyegetse aho." Ishingira amenyo mu irugu, andi yashingira mu ruhanga rw'igihanga imbere, ikuraho amahembe, igihanga irakime. "Yewe, zirakomeye, nimunyereke ibyo mu nda, ndebemo akanyama k'umwijima none kakoroha." Bati: "Zirunze aho ngaho ku bitebo, zose ziraho." Byose ipfunyika mu nyama y'igifu, byose iramira, ibiranguriza mu nda, ikuramwo agace k'umwijima. Enda wa mwana we, ndanyokereza none aka kakoro. Si umwana igihe agishaka agati mberaho wa mwana w'imberaho, utayishyira mu ivu cyangwa ukayica imyotsi. Umukecuru, umwana aterega ati: "Ntabwo ndabona n'igiti nshyiraho mbera, utanshyira mu ivu cyangwa ukabyisha imyotsi." Kakijima barakayihereza, irakamira, zose irazimaze. Niko se batinda ko umubyeyi apfa avuze? Nyamugenda yavuze ko muzamuhambaye. Bati: "Yavuze ko tuzamuhamba mu kibumbiro cy'inkazi." Iti: "Rero murabeho, sindara mu rugo Nyamugenda atarimo. Yarapfuye ntimwamumbikira, ngenda kubwirwa n'inkungu n'inyoni, none ejo ntagwa mu nsiro z'inka mwabaze. Murabeho, ndagiye." Impyisi iragenda, ikora ku bana bayituma: "Jyewe nahaze cyo, nimunyaruke, Nyamugenda ari mu kibumbiro cy'inkazi hariya. Mukuremo ibyondo, mukuremo amazi, mu kabiri gatatu mukuremo Nyamugenda mu murye, niho bamuhambye." Ubwana bw'impyisi buragenda, buratobatoba ikibumbiro, burakomeza butobatoba, butobatoba, umuseke urakeba, inyoni ziravuga. Babyutse umwana w'umwuzukuru wa Nyamugenda, bati: "Genda ujye kuzana amazi yo koza ibyansi hariya ku kibumbiro." Umwana aragenda, ageze hirya y'icukiro ati: "Sinzi biri mu kibumbiro cy'inka zo kwa sogokuru." Barasohoka, barareba ba bandi rwa rugimbu rwayibeshyaga, abahururanye icumu, abahururanye amabuye, abahururanye ibibando, bwa bupyisi bwose n'inkuru n'imyiga guhuma zose barazitsemba, barazitsemba. Akazuba kaba kararashe. Nyina iza kwegura umutwe itya, yaguye impishyi. Iza kwegura umutwe, irareta: "Ndasinziriye kandi abana banjye bashize." Iragenda, ifata igihago, igikubita mu bitugu, iragenda no mu kibumbiro, iterura ibyondo, itera abo hepfo, niko bayitera amacumu ariko ikizibukira. Igatera ibyondo, igatera abo hepfo, igatera abo haruguru, ikabaziba amaso, ikoramo kabiri, ubwa gatatu ikuramo Nyamugenda, iramwirukankana. Bagenda bayitera amacumu, bayitera icumu igakinga Nyamugenda, bakamukubita icumu mu mbavu, ikaricamo kabiri, ikarijugunya. Urashe umwambi, igakinga Nyamugenda, bakamukubita umwambi, ikawucamo kabiri, ikajugunya. Barenze nk'imisozi ntibatumva: "Ubu uriya muntu twahagije amacumu ameze nk'imyambi y'ibinyogote, ko tutamuzura, tukaba tutamurwanaho ngo arakira? Yo, nimuze twisubirireyo." Nuko bisubirirayo. Iragenda, igeze mu butansinda bwa Kigoma, imurambika hasi, iti: "Niko Nyamuge." Imukubita umuzi wo kumuhembura, arahembuka. "Niko Nyamuge, nta kana wampa?" Undi ati: "Nsubize imuhira njye kukaguha." "Nta gatama wampa?" Undi ati: "Nsubize imuhira njye kuguha intama cyangwa ngwe n'ikimasa." "Urampa ikimasa se uba umpaye impogazi bwa mabuka, impotore y'impyisi." Yishe umugabo imuhora umwaka w'imboga za mbere ku mugezi, iti: "Mbonye byombi." Uramara ukubira umukaka rwa Gikenye mukambwe, ya mpyisi umukubita itwara inkota mu kanwa. Yavuga ngo: "Ubwo nzamutse rukoma nintazamukana bikomo, muzankure mu mpyisi." Uramase intungura y'urwanwa rumwe yamanutse rwangara rwa Murama, rubanda bayigize urw'amenyo, amenyo zigize imbazo, imbabazi ari z'intama, ikica agakecuru nyirabucura isanze gacucuma rujoka. Urampasi yimiye mu kabonobona ari akabondo. Abana banjye bashize kurajya kumva inama, nuko irongera iramuhereza, imujyana ikiboga na Mibirizi, iramurya. Imaze kumurya rero, ishaka aho yazakura izindi mpyisi irahabura. Iza kumenya ko mu Muhima wa Kigali hari impyisi yitwa Rutare y'isekurume. Nuko iragenda ijya mu Muhima rero, ibitekereza Rutare rwo mu Muhima. Rutare rwo mu Muhima irayicyura. Nuko ya mpyisi ikabyara umwana, ikamwita izina rya wa ry'uwapfuye. Ibyara abana, imaze kubanganya na ba bandi, impyisi irasaza. Nuko niwe impyisi zo mu Muhima zaturutse, dore ko burya mu Muhima ntawahanyuraga ku manywa. Inzovu iti: "Ndingangirwa yumva, ndi inzovu nyamunini, ndi muganya, ndi muganguzi w'amacumu, ndi betera ku ntimbo kandi ndaburana ishyamba rya Nyungwe. Intare itendera ukandagira kinesha rwa kimenesha, ndi intare ny'ishyamba wa kigabo cy'ikirara cy'igiharumbu, gitutira kitagira umuhoro, gakondo utagira intorezo, gakanga abagenzi, ndira mu ishyamba ryanjye rya Nyungwe." Inzovu itumva shahu, akagabo akivuga kivovota, inkingi zigatabasha, abagore bagatabana, inkono ku rusenge zikamenagurika. Niba ugira ngo ndabeshya, ishyamba rya Nyungwe si iryanjye, ndangwino tuzajye kubaza nyiri ishyamba. Iragenda intare iti: "Gahorana Imana, mwimanyi w'Imana, mu ishyamba rya Nyungwe, mwimanyi w'Imana, hari ikigabo cy'ikirara cy'igiharumbu kimburanye ishyamba ryanjye. Icyo kigabo gitutira kitagira umuhoro, kigakonda kitagira intorezo, kigakanga abagenzi, mwimanyi w'Imana." Inzovu iti: "Mama nyakurama, nyakuramba, nyakubyara abahungu, inka zibyara abakobwa, uravuga uravuvumanga, uravira inka mu birembo bya Rugenge. Mbe mutima wampaye utampogoje, urampagaje uryicumbye umucondo, inka zibyutse uwacacana, wampaye ruhogo rwo mu bahebera, rudahabana inkindi, impinga ibyaye impotora, ibyishimo birahaya. Ndingangirwa mba ndi inzovu nyamunini, sinkwirwa mu cyanzu, kandi nihaye inka mu bicyamo byangabwe, ihindi mu bigo by'imigana, mu bigo nabegaramye iwabo wa Nzamuyagaye." Umwami atumiye inzovu ngo izaziburane n'intare rero, ziteranire ibwami zihaburanire. Inzovu iragiye, yagiye kunyura mu bikenge by'amarembo irabisenya. Intare iti: "Gahora n'Imana, dore cya kigabo nakubwiraga gusenya ibikingi by'amarembo, mwimanyi w'Imana." Inzovu iti: "Gahora n'Imana, mva nanyuze mu ishyamba rya Rugege, mpaca icyuho, ingabo zawe zinkurikiye ntizasesera. Niba ugira ngo ndabeshyura, abaza intore zankurikiye. Nakandagiye umugoti ugwira umunazi, nkandagiye umushishi ugwira umugeti, nanga ko wubaka inkobana uri umugabo." Yagiye gupfukama ku bitabira bihombora, inkingi y'akananga zirayirandura. Intare iti: "Gahora n'Imana, dore cya kigabo gusenya ibikingi by'amahembo, none aguhombora ibitabo, inkingi y'akananga zarayiranduye." Inzovu iti: "Gahora n'Imana, ikirego cyarimwe ntikica umugabo, mwimanyi w'Imana. Yewe nakandagiye mu musaya wa mbiyo, nzamura umusenyi, ingabo zawe ntizahasaya. None sinkangwa n'akakondo nyamabumba yazanye ahayo. Ndingangirwa mba ndi inzovu nyamunini, ndi muganya, ndi muganguzi w'amacumu, ndi bitera ku ntimbo. Mbe mwungo nyakumeneka, uri umwungo nanjye ndi umuntu, uri umwungo ntumwumbi." Rugamba. Nakurambuye mu giti cy'umusuma wa Rugege, nagukuye mu ryangaro hirya rya Rugigana, imbogo n'inzovu zirankuba ntizankuraho nibango nganjirwaye mbe nanga y'amanago, mbe manago ya mihama we. Mba rero mwimanyi w'Imana, mbagira uruhanga rwanjye rukizihiza ababyeyi, mwimanyi w'Imana. Mbangira ihembe ryanjye mukarishinga mu ivubira, imvura igakwira u Rwanda, mwimanyi w'Imana. Mbangira ugutwi kwanjye kurema impumi igahumuriza u Rwanda, mwimanyi w'Imana. Mbangira ugukura ugutwa kwanjye kurema ishaka igashakira u Rwanda amahoro, mwimanyi w'Imana. Kandi ngira urusenzi rwanjye abana bawe bakarwambaraho ibirazi mu nda, mwimanyi w'Imana. Mbangira ikinono cyanjye mukacyambaramo ikirimbo kikarimba abagome ntibatera u Rwanda, mwimanyi w'Imana. Ujya ugenda watsinze, genda watsinze nganjirwayo, genda watsindiye ishyamba rya Nyungwe, maze intare ijye mu ishyamba rya Burundi, mbe nganjirwayumva. Yageze hirya asanga umurari w'ibwami irawurisha ihuye n'amakorera y'inywera, ntarigaruka heruka iti gahorana Imana, mwimanyi w'Imana. Dore cya kigabo nakubwiraga kuririye umura none akunywereye amakoro, mwimanyi w'Imana. Nzovu iraza iti gahorana Imana. Ngeze hano hirya mpasanga udukoma ndaduhekenya, nkumenyesha mpuye n'utuzi ndadusoma, kandi aho umugabo anyuze yiha impamba, mwimanyi w'Imana. Genda watsinze nganjirwayumva. Nyura munsi ya Kigali nambukira ku kigabiro cya Kigese, bihagiriza rukanika sibe abasore b'Inyerebuye tumaze kwizihiranya imbu zishinga ibigwi. Mbese rushobora kurinda ko watabaye wihanitse, ndeka induru yavugiye ingoma, ingoma sinayitaho nitaba n'ingango ngira ngo ingamba zireme mpageze. Mu guhura sindagacogora nk'abagabo bacumbagira ubwoba, nari kumwe n'uyu batamyambi n'Imana isezera ingabo ntabaza zinganya ishya ku macondo zaciriwe n'ingondo twishingiye guhashya imicunire. Tugeze mu gitaramo bahezeho imiheto ngo hatarame twebwe abatwara ifuruta. Ariko rero ngangirwa yumva, nubwo utsindiye ishyamba rya Nyungwe, uramenye ibyuma by'ibwami. Mbasezeyeho, mwari kumwe na Kiyoni Natanayeli wo muri komine Karambo, segiteri Nkuruwe ku Gikongoro. Dore mwese musigara n'amahoro y'Imana. Inzovu iti ndingangirwa yumva, ndi inzovu nyamunini, ndi muganya, ndi muganguzi w'amacumu, ndi bitera ku ntimbo ye, kandi ndaburana ishyamba rya Nyungwe. Ntare iti ndi rukandagira kinesha rwa kimenesha, ndi intare ny'ishyamba ye. Wa kigabo cy'ikirara cy'igiharumbu, gitutira kitagira umuhoro, gakondo utagira intorezo, gakanga abagenzi, ndira mu ishyamba ryanjye rya Nyungwe. Inzovu itumva shahu akagabo akivuga kivovota, inkingi zigatabasha abagore bagatabana, inkono ku rusenge zikamenagurika. Niba ugira ngo ndabeshya, ishyamba rya Nyungwe si iryanjye, ndangwino tuzajye kubaza nyir'ishyamba. Iragenda intare iti gahorana Imana, mwimanyi w'Imana. Mu ishyamba rya Nyungwe, mwimanyi w'Imana, hari ikigabo cy'ikirara cy'igiharumbu kimburanye ishyamba ryanjye. Icyo kigabo gitutira kitagira umuhoro, kigakonda kitagira into. Utampa Rwanda, Nyirahabimana we, Nyirahabimana. Ka mama Marijane we, umwana wa mama we, ugiye iw'abandi we, ugiye iw'abandi ka mama, ntarira iwabo rero, yarize iwabo we, isarazimura ka mama, intasiga n'imwe ka mama yo kuzimura rero, utampa rubanda rero. Yewe yewe yewe, ngumugore gito, ngumugore gito, ndumumeneye ibanga, ndumumenera ibanga, nguyu umumeneye ibanga, ngwiyo mujanye iwabo abariranye n'ibyo mwaganiye, nyokoboka akakwima imano. Ayi, mwana wa mama rero, yewe yewe, ayi we yego. Yewe mwana wa mama, kavunderu wa mama, kavunderu wa mama, nuja guhinga wenyine, ukajya kuvoma wenyine, upfura agasinde wicane, utekere itabu, utekereze, utekereze amagambo, utekereze amagambo, maze wibuka abana mwabanye, ayi wibuka abana mwareranye, utampa rubanda rero, ayi utampa rubanda rero. Yewe Marijane we, nyirabimana rero, mwana wa mama we, mwana wa mama rero, nuja kugenda ka mama, uzantumeho akana, niza ndaze nkurarira, nibuca ugende we, nibuca ugende ka mama, nibuca ugende we, ngundaga ibyawe ka mama, ngundaga ibyawe ka mama, ntawe utaraga nyina. Ayi Nyirahabimana rero, yewe yewe. Yewe yewe yewe, none we Mugarijane we, Nyirahabimana we, mwana wa mama rero, yego naragukunze ka mama, waranyaze, ntaco bitwaye ka mama, nta mugisha w'umwingingano, ehora ehora biza bishaka ka mama, Imana narakaremye, Imana yakaremye ngo niyikamena, yi mwana wa mama rero, genda warampemukiye rero, ayi mwana wa mama rero, yego. Yewe naragukunze we, wowe urabyanga kama Nyirahabimana we, Marijane ugiye abagiye we, iyo ujaja rero kama, iyo ujaja hose kama, Imana ikurinde we, Imana ikurinde kama, izaguha impano umugisha, yewe yewe yego yewe. Wagiye wagiye kamama, uzingira ingwega wigingwe, wigira ingwe y'ukwezi, wigira ingwe y'ukwezi, wigira ingwe y'ukwezi, y'umwijima iraryana. Yego. Kamuhama gahina ndikica we, warampemukiye nawe urabizi we, mwana wa mama we, Imana ikurinde we, Imana ikurinde Kamama, izaguha inka n'umugisha yewe yewe. Wangira gasozi ubusa kagatuma kukaniye nguramporere mwana wa mama we, mwana wa mama we, wanyanze ndakwanze, Imana yari kurinde, mwana wa mama rero Nyirahabimana we, yebura webura ye, mwana wa mama rero. Ngusabye gusa umunsi ubona waranzwe uzantumeho akana ninza nzaze nkurarira, niba uca ugende Kamama ngundage ibyawe, ntawe utaraguhanye na keretse uwo batonganye yiwe yego we. Bagenzi Nyirabimana wica wajijije nuko ndi umukene ntacyo bitwaye, wakunze ufite ifaranga maze mugenzi wanjye mu minsi ya vuba Imana irabimenya nawe aja gukena mwana wa mama rero imitima ikubaho myinshi hashize iminsi rero nanjye mbyutse umutwe Imana iranyibuka none ngirende Kamama ashinje warigize ayi ni wowe wabiteye Kamama ayi none vishimbishaka genda ndajanze nanjye ashinje wakwanze we ni wowe wanyanze ushaka ifaranga wakunzira mwana wa mama rero uragiye ngo ngirende by'isi niko bigenda rero. Yewe bagarira yose ntuzirizera Kamama nirizarumba we yehora yehora usigara amahoro sigara amahoro Imana ikurinde rero. Amaze. Isake yivovota ivuga imihigo yayo rero. Ngo amaze ntore ntoro mabenga, zentoro intoro mabenga, amaze rero yabonye rusake intoro mabenga, irayibonye ibonye akaguru kayamirwa barayigarutse, ibonye ako kaguramirwa barayigarutse, yaragiye nta kirenge. Iyagaze mu rugo ibwiye umugore wayo yitumva mugore we hariya hirya amasanzu akagabo. Masanzu akagabo none rero amugore we, none rero amugore we, maze kambwiye yeme rero ako kagabo. Maze ako kagabo yeme kambwiye ngo kazankora mu ijigo, nanjye ndagasubiza yeme ako kagabo ngo nzagakora mu moya. Yeme rero. Ubwo ntibitinze yeme intoro, intoro mabenga rudakangwa n'igico k'ijoro ribaye jegeja. Amaze nturibwiye umugore wayo itumva mugore we. Ku mugoroba gupfuka agapfukira ugashire ku muryango, nzajya kuraguza, nzajya kuraguza hariya hirya kwa nyamukecuru, zandagurire bagenzi banjye. Amaze umugore yumvise bwangu agapfukire yaragapfutse gashira ku muryango. Amaze inturu rudakangwa n'igicuku yemerera ijoro ribaye ijigija, agapfukirira je bagenzi kiragashikiriye. Iragashikiye imaze kugashikira iragiye hariya hirya kwa nyamukecuru, tumva nyamukecuru rero ukuntu nagurire niwagudaguriza uko nzarya rusake zabere ko mutanda mama we. Maze nyagakecuru ubwo yayibwiye yamanuye inzuzi irazijugunya, irazijugunya iti ibi ni amahoro, irazijugunya iti ubu ni amahoro. Amaze rero iziyereje inturo itezeho amahoro. Maze ntibitinze nyagakecuru yarayiraguriye, nyagakecuru yarayiraguriye, tumva uzagende nturo mabenga, tumva uzagende rudakangwa n'igicuku ijoro ribaye jegeje nturo mabenga. Maze uzagenda aho wabonye uwo mugabo witwa Rusake, uzagende uje mu ntanze z'urugo iwabo, bakingure binyana zitahureba. Maze uzayibona hakurya y'iziko ku mutando uzaba uyireba mama we. Ubwo ntibitinze inturo iragiye intoro mabenga. Maze ntibitinze buragorobye inturo iragiye, yagaze iwabo aho yabonye uwo mugabo witwa Rusake, yaragiye ija mu ntanze z'urugo yaturamira areba. Nimugoroba zitahireba, nimugoroba zitahireba. Zitahire bayo rero mutande ntore irayirora bumaze kwira bagenzi banjye bakingire binturu mabenga bavumbe ku muriro yere kubareba bamaze kuryama inturi irareba iranyombotse munsi y'umutanda yarayishikuje yikubise hasi rusakiragonga bamaze umugore abwiye umugabo we atumva mugabo we haguruka utabare rusakiragiye amaze umugabo ubwo yarahagurutse yageze ku rwuririro yanayinuri igeze mu kiramba ageze mu kirambi yenayinuri bigeze ku irembo inarayijana maze iragiye igeze mu irembo amaze umugabo abageze ku muryango inarayijana yeme ntibitinzi amaze umugore ahamagaye umugabo maze umugore ahamagaye umugabo atumva mugabo we garuka uryame tuzagure yende rusakiragiye maze ntoro yarayijanye igeze mu irembo irahamagaye abana baye tumva abana banjye mucana uwarugi mvuye guhaha yageze mu rugo yemeze iratetse yo n'umugore wayo zimaze gushigiye kugabura igiye kugabura zibaye iyanga maze induru yarazibwiye itubusabusa burya burutubusa turapfa gutamira abana banjye maze zirariye ziranezererwa yananerasinge wahera ahahera iyo nduru udakangwa n'igicuku ijoro ribaye izigisha iragureza rusake inarayijana. Agasonga kandya mu rubavu iwe Nyirambarara umukobwa wanjye Irene bambuwa kwishe ninde ngako n'agasonga kandya mu rubavu inijwe n'ababunga babunga babututu sanze ndetse udushyimbo bambe yamfata mu nda iyantera hasi ayiweye mawe kayikakanurira nanjye nanurira nayika naboroga nabura ntabara ngako n'agasonga kandya mu rubavu ayiweye mawe umwana ajya mu cumba ukwezi gushize yo kundi kurata akaziga kwibere agatutu kwizuru rya Nyirambarara ngako n'agasonga kandya mu rubavu ameza arashyira yabaye 10 yageze nijoro ati mawe ngirente mvugutiro umuhoko ushyire mu rukiza rwisugiye rungiza agasonga kandya mu rubavu nyina yaramubwiye yewe mwana wanjye isinge warigize ryagize babunga babutura bambe yavuye mu nzu yageze hanze yahamagaye umwana murumuna we dore mpereza amazi niyogereza akana bambi zaduhaye ngako n'akasonga kandya mu rubavu agasonga ki agasonga kandya mu rubavu ayiweye mawe ayiwe babyeyi yamuyereje amazi. Ayiweye mawe, ibambe bwarakeye, yatumye kuri Babunga, Babunga ba Bututu, uzaze ubirebe, iryo wakoze ryaraye ribaye. Agasonga kandya mu rubavu, akana nakabyaye, amaso nibabunga, ibirenge nibabunga, intoki nibabunga, Babunga ba Bututu. Agasonga agasonga ati, agasonga agasonga ati. Jewe nazindutse kare kare mu gitondo ca kare kare, ahubwo ndakenyera ndakomeza, jewe ndagenda no mu rugo we nasaze umukobwa ari kuboha, ihobe mukobwa turamukanye yewe iwewe yego we. Maze wandagira ntawe yewe mukobwa we, haguruka turamukanye, mukobwa aranga ndagira ntawe atiye muhungu we, atahugira ngo nkuramutse, ese mugenzi waje kwenda iki? Ntibitize ahubwo ndamubwira ndumva ko naje kukurambagiza, araturagara araseka, naje ahubwo ndababara yewe. Amazi abonye mbabaye we, amazi umukobwa ubwo arambaza, umwana wa mama kubabaye, intesi mukobwa we ntababara, vanageze hano we, yewe ndakubwiye ngo duhoberane, maze ubwo uranga ndakubwiye ngo nje kurambagiza, ubwo uraturaga ruraseka, ese mukobwa ubigiriye iki we? Atari yewe muhungu iwe yewe, ati ngunda turamukanye, umukobwa turaramukanya, yampaye agatebe nicayeho we yewe, yampaye akayoga mu gacuma we, kayoga turakanywa turakamara, kayoga kashize yongeye, maze wendagira ntawe yego rero we iwe yewe we. Amaze ndagira nte ati mba muhungu we nkubarire we, maze nkubarire nabanze nohera uwo ni umusore, maze wendagira nde yewe, bengaruzi bizuwa ni umusore, none si yewe simbari ngoma, imwana wa mamu barusha iki? Nterega njewe ndabarusha. Barusha ibihogo bihogoje, barusha imisego gusa gusa, barusha ibibamba gusa gusa, maze n'imikara y'urubengo ndayifite. Yewe yewe, umugoroba uragera we, maze ndagira ntego rero we, maze naramubwiye we, ntimumukono ndatashe. Tumva rero atahonja kuguha umukono, mwana wa mama, nturi mwana wa mama, ayi nturi mugenzi wanje, yewe mugenzi nturi mubyara wanje, genda usohore ntuzagaruke, genda usohore iwe yewe iwe yihorere none. Ati yewe coho jigenda amahoro menshi, mbe mugenzi wanje, ugenda usohore ntuzagaruke. Yewe yewe mami ihorere none, maze ihorere none, naramubwiye nti yewe mukobwa, yewe mukobwa wari mwiza, yewe mugenzi igihugu ubwo wari mwiza, ukumva mukiyesi, yewe mugenzi tumva niba nguhemukiye, ayi nturi mubyara wanje, ntinari ko ndi mubyara, ati yewe muhungu ugenda usore ntuzagaruke, genda usore. Wenda n'umuhungu ngwije n'umuhungu cyoya n'umuhungu, yewe barasanira ingamba, barasanira ingamba, zarame yabarashe, ye zarame yabarashe, ntawe ugorora uwanga, ntawe ugorora uwanga, ntawe usaba uwo ntawe uhana agature, ye gatenda yisize iwabo, ntawe ukamana umurezi, ntawe ukamana umurezi, urupfu rwenda intore, ye urupfu rwenda intore, iyo rutinze intore mba nduhaye inshungu. Mba nduhaye inshungu, nyirabarema we, nyirabarema we, ye nyirabarema indara, nyirabarema indara, ngo aho garuka undaze, ye sindara ingamba, aho kurara ingamba, nyamara nzarara iwacu, ngako nagasiga, ngako nagasiga, kabuye niwabo, ngaho nakagambi, kabuye niwabo, zarame yabarashe, ye zarame yabarashe, mwana utazi kurasa, ntunkurire mu muheto, utanyanduriza amabano, ingongwe yegeze umwaga, ntibagishyiraho inganizi. Nyirabarema we, urupfu rwenda intore, urupfu rwenda intore, ngwiyo rutenze intore, mba nduhaye inshungu, ngo ababyeyi bino ntibagira akabambe, nyamara bagize akabambe, basibye uw'ejo, ngo n'uw'ejo bundi, nguwo ni umukobwa ko yabwiraga iwabo. Bararasanira ingamba, bararasanira ingamba. Akarire kabaye akenya, akarire kabaye akenyana, n'akagogo kabaye akabagabo, akagogo kabaye akabagabo, n'akaze ngo kabaye akabagabo. Yemwe we, yemwe we, yemwe rungano, yemwe we, yemwe rungano. Ku rugi rwami yubatse mu gahonga, ku rugi rwami yubatse mu gahonga. Gatera nimba nise waruye, gatera nimba nise waruye, gatuma zirwana ngizo zirahiga. Yemwe we, yemwe rungano, yemwe we, yemwe rungano. Yemwe we, yemwe rungano. Umwana wundi niwe unya mu nzira, umwana wundi niwe unya mu nzira. Ku rugi rwami yubatse mu gahonga, we gatera nimba nise waruye. Yemwe we, yemwe rungano, yemwe we, yemwe rungano. Kuri Muhemba baraduhemba imyambe, kuri Muhemba baraduhemba imyambe, kuri Giciye baraducira impamba, kuri Giciye baraducira impamba, no kuri Satinsi barahavana umuntu. Yemwe we, yemwe rungano, yemwe we, yemwe rungano. Rushako rw'ubu ntacyo rwunguye, rushako rw'ubu ntacyo rwunguye, n'uwarushatse ntacyo yunguye, mugore w'inyanda ntacyo yunguye, n'uwamushatse ntacyo yunguye. Arunga umunyu avuye kuwusaba, maze ngo akonse umwana areba mu mihana. Yemwe we, yemwe rungano, yemwe we, yemwe rungano. Nyokubukwe mwiza nukurunge, nyokubukwe mwiza nukurunge, isobukwe mwiza nukuvuge ijambo, we ngo muramu wawe mwiza nugwerekeye. Yemwe we, yemwe rungano, yemwe we, yemwe rungano. Inshuti y'amage nije mu mvura, inshuti y'amage nije mu mvura, ibona nyirimana imanga igashira mu nda. Kuri Muhemba baradutera imyambe, kuri Muhemba baradutera imyambe, kuri Giciye baraduhera imyambe, kuri Satinsi baraduhemba umuntu. Akagogo kabaye hindira, akagogo kabaye akabagabo, akazi ngo kabaye akabagabo, yemwe wehe, yemwe rungano. Nyiramukamisha intwari zirahiga, nyiramukamisha intwari zirahiga, ku rugi wabo yubatse mu gahonga, ku rugi wabo yubatse mu gahonga, we gatera ntimba nise waruye. Budashirira y'induga ngari ya Kibanda, yakowe na Rugayi rwa Burundi, yamukoye inyambu umunani, yamukoye inkuru umunani, ziteretse rusangi mwina. Nuko Bwiza yabaya ayamagaye abakobwa bagatina Ruhunda n'abankungu na Munyaga. Mubyuke kare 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 mu musake wa Nyakwe, tujye kwahirira ku ruhimbi rw'i Burundi. Maze Bwiza arajya, b'abakobwa baraba bati: "Yewe Bwiza, yewe Bwiza, yewe Bwiza, cyo ngwino tujye kwahirira ku ruhimbi rw'i Burundi." Maze bw'abakobwa baraba bati: "Nimugende." Sanga bakanishije bamurushije. Yemwe bakobwa, cyo nimugende, muzaze tuzajya kwahirira ku ruhimbi rw'i Burundi. Maze Bwiza aragenda no kwa Gikanisha Muhoro, ngo: "Yemwe abo kwa Gikanisha Muhoro, nimubyuke munkanire." Icyo gikorwa kibyutse mu museke wa kare kare wa Nyakwe, ngo: "Yemwe abo kwa Gikanisha Muhoro, nimubyuke munkanire nicyo mu buhe bwatsi." Rega sindi igiko nijye Bwiza bw'amashyira ya Saruga budashyira irora n'irongo induga ngari ya Kibanda nakowe na Rugayi rwabuzu Murundi. Nuko barabyuka baramukanira, bamajije kumukanira umukobwa ararwambara aragenda. Ageze mu rugo isi aramuba ati: "Yewe Bwiza, yewe Bwiza, yewe Bwiza, ko wari wagiye se? Yewe Bwiza?" "Sinari nagiye kwa Gikanisha Muhoro, ariko nibakana baramonga dawe." Arongera ahamagara babako bagatina Ruhunda n'abankungu na Munyaga, baduga kare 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 mu museke wa Nyakwe, muzaze tuzajya kwahirira ku ruhimbi rw'i Burundi. Maze abakobwa bamajije kuhagera baragenda, bageze ku ruhimbi rw'i Burundi. Barahira, bamajije kwahira bararemereza barabyina. Hahinguka se Mutaki wa se Mutambana shaka umwami witambiye indirima n'amatovu, akaba umusore wasumbya abandi. Ati: "Kiriya gikorwa kibyina nabi nicyo mu buhe bwatsi?" Atega sindi igikobwa nijye Bwiza bw'amatira yose abugabo budashyira irora n'irongo induga ngari ya Kibanda nakowe na Rugayi rwabuzu Murundi. Maze se Mutaki wa se Mutambana shaka nawe ajya amarivu, umukobwa aramusubiza ati: "Kiriya kigabo gifashe ingabo nabi nicyo mu buhe bwatsi?" Atega sindi igihungu nijye se Mutaki wa se Mutambana shaka umwami witambiye indirima n'amato, nkaba umusore wasumbya abandi. Bwiza ati: "Nutandongora sinzapfa ngo ngere ikuzimu se yemwe bahungu." Nuko arata, ageze mu rugo nyina aramubaza ati: "Yewe Bwiza, yewe Bwiza, wiriwe hehe se yewe Bwiza?" Ati: "Ndeka, nabonye se Mutaki wa se Mutambana ashaka umwami yitambiye indirima n'amato, kaba umusore wasumbya abandi, ngewe ndaca ndawera." Nyina ati: "Mwana wanjye, biririmira abasore, dore abakobwa b'iki gihe mwarananiranye. Majije kugukosha iminani ibiri, none ugiye kuraramira se Mutaki wa se Mutambana ashaka umwami witambiye indirima n'amato, kaba umusore wasumbya abandi. Indorwa ya Ndora uzarigita se yewe Bwiza, ibusaka ibusaka batakuzarigita se yewe Bwiza." Bwiza ati: "Mwe nanazaye azankwa kandi nazugaye yarankoye se yemwe bahungu, zose uzazirya mama wambyaye." Maze bagiye cyo gushyingira kirajya, na Rugayi yarasa, se Mutaki nawe arasa, bose bamajije kumu. Maze se Mutaki wa se Mutambana shaka agenda ari nyirasenge wa mukobwa. Maze ageze kwa Rugayi, kariya gakecuru kari gahatswe. Kati yewe Rugayi, yewe Rugayi rwabuze Umurundi, huriya mugore ko ari umugore mu mugabo se, yewe Rugayi rwabuze Umurundi. Ndebye inkogote ye nsanga zarafashe ingabo, ndebye ibiganza bye nsanga byarafashe umuheto se, yewe muhungu. Nuko Rugayi abwira abagaragu ati ako gakecuru nimukice, nimukice, maze mugashahure mukajyane ku karubanda. Bamajije kumujyana, bigeze nijoro, Rugayi aza kuryamana na wa mukobwa. Semutaki wa Semutambana ashaka umwami witambiye imbirima n'amato, ati kirazira umukobwa ameze nabi se, yewe Garugayi. Yigira mu zindi ngoga, bimajije kugera mu gicuku, Semutaki wa Semutambana ashaka abwira umugaragu we bumva, ati yewe bumva, yewe bumva, umwanya wumvishije nkubwiye ngo iki se, yewe bumva? Aturambwiye ngo ninikorere kambere negate kagondo dutaye hakurya y'uruzi mawe. Maze Rugayi aragenda yariwe mu rugo. Uko wa mugabo yikorera kambere, atengata akagondo, atengata akagondo, na wa mukobwa baramujyanye. Nuko Rugayi aheba wa mukobwa. Ucuranze uyu mugani ni Kagenzi Kamabondi, iwacu komine Rusumo Sagi. Ayiyayiyayiyayiya, yewe narakenyeye ndagenda, yewe mwanageze kwikora, yewe kwikora kwikombe ngo ndagenda, yewe ndambagira umuhanda, yewe ngo nageze ku Camabuye, yewe ko nakomeje iyananga, yewe ngo ngeze ku Kadahenda, yewe ngo ndarambura, yewe ndambagira umuhanda, ngo ndambagira umuhanda, ngo ndakomeza ndagenda, yewe ko nageze Kadahenda, yewe ncumbikaho. Burakeye ha, yewe ngo ndakomeje ndagenda, yewe ko nageze Irambura, yewe ngo nsanga ngo y'umukobwa, yewe umukobwa turaramukanya iteka ryose. Yewe ntumva rero mukobwa, yewe mukobwa naramubwiye, yewe turaramukanyije, yewe agenda karansaba, yewe ntingubonye umukondo, yewe ntumva rero mukobwa, ntumva rero mukobwa, ntindagukunze, yewe ntindakujana, yewe ntinimpamo y'Imana, ntimba nambuye mawe. Ako kanya yewe turemeranya, yewe ngo ndamuzana, yewe twamanutse iyananga, yewe tugeze kwikora, yewe kwikora kwikope, nahuye na Matiyasi, yewe ninjanira uyu mukobwa, mukobwa yaramujanye, yewe ni jewe ndagiye, yewe kumushakira imyenda, yewe hepfo ku Gisenyi. Ngo ndaje ubwo ngubwo, ko nageze ku Gisenyi, yewe ninjiye mu duka, yewe umuhindi yarambonye, yewe turashaka ikidisi. Muhindi naramushubije, yewe ntindashaka imyenda. Yewe umuhindi yarambwiye ati nta myenda mfite ha, yewe ja gushakira ahandi. Narazamutse, yewe nageze haruguru, yewe murindi duka, yewe muhindi yarambonye, yewe turashaka ikidisi. Muhindi naramushubije, yewe ntindashaka imyenda. Muhindi yarankatiye, muhindi yarankatiye. Ako kanya yewe nakoze mu mufuka. Yewe, natanze amafaranga, yewe, 5000. Hayayaha, yewe, ndahagurutse nk'indege. Yewe, nibwo nagiye iwacu. Yewe, mpamagara Matiyasi, mpamagara Matiyasi, nti: "Wa mukobwa ari hehe?" Matiyasi yarambwiye ati: "Tuza mwene data, wa mukobwa ari mu nzu, yewe, ari mu mbere mwanyu, ari mu mbere mwanyu." Ako kanya, yewe, nahamagaye gamawe, yewe, ndasemawe, yewe, wa mukobwa araho? Yewe, mawe yaranshubije ati: "Rwose namubonye." Ako kanya, yewe, burakeye ejoha, yewe, ngo nahamagaye dawe, yewe, ndetse dawe wambyaye, yewe, ko najohoje umukobwa, yewe, akaba ari nta bintu, yewe, mbese nzabigira nte? Mbese nzabigira nte? Dawe yaranjubije, yewe, ati: "Tuza mwana wanje, yewe, ibintu ndabyifitiye, ibintu ndabyifitiye. Yewe, ryamureke guturama, yewe, nshakira abasore, yewe, burungano rwawe, yewe, nshaka inzoga 8, yewe, tuzijaneyo." Ako kanya ndababonye, ako kanya ndababonye, yewe, barikorera, yewe, turarambagira, yewe, twageze irambura, yewe, tukigera ku irembo, mabukora tubonye, yewe, yewe, ati: "Yewe, abakwe baraje." Yewe, nari nambaye ipataro, yewe, umukunji urakira isazi, umukunji urakeba isazi n'inkweto kwire. Ako kanya, yewe, dawe aterura ijambo, yewe, ati: "Dawe ha, yewe, njewe nabonye abana, yewe, bansanga, yewe, nimuntegeke." Yewe, dawe baramushima, yewe, bati: "Wa mukobwa, yewe, yajanye n'umugabo, yajanywe n'umugabo." Ako kanya, yewe, bamuhereje impundu, yewe, na nubwo turabishima, bamuciye ibihumbi, yewe, ahera kugwa bitaga, ahera kugwa bitaga. Turataha, yewe, ushaka kurambagiza, yewe, azankoreho mujane, yewe, mugeze rambura. Yewe, mbasezeyeho ababyeyi, yewe, ngo ni njyewe Gacaca, yewe, iwacu ni.